ntabera nambariye guhishura inzira y'umubano ukwiye. Yemwe mwe mubitse ubwenge nimuhaguruke mumurike inzira iboneye. Bene muntu mbeko bagenda insigane ab'intege nke babaye abandi. Ko mvugiye ahire ngeye ngo munyumve, mbese ninde wamenyera intsinzi? Yoho yoho inzira nanyuzemo yambanye ndende, ngeraho nkeka ko nahabye. Nsigara nsa nk'utakigira kivurira, mbega inzira y'inzitane. Numva ngeze aho ntangiye kubabara imirundi, urugendo rukiri rwose. Mbe wowe ko wiruka cyane ubwo uragana hehe, muri iyi nyanja itagira inkombe? Yoho yoho nicara njyenyine nkibaza byinshi cyane mu buto bwacu. Nkibuka ubupfura bwari bwuzuye iyo nzira, none zabyaye amahari. Nta munaca inkoni zamba mushobora byose, ukiziye intote zituzonga. Utsemba ibibi babaje byose kuri iyi ntizanyo, zirya n'urutsitsi n'amajyambere, burya mu ntara hababarira. Woweho rero ngubu uriho umerewe neza, reka tuba ariko tubivuga. Urugero rwiza mvugura rukwiye cyane, burya tukwita urumuri rw'abandi. Niba uzira inenge imbere y'imbaga nyamwinshi, igisengesho ry'imena, ntuzasebera mu rw'ikirenga. Iyo wirebye wese ugashoberwa, wibaza iby'imibereho yawe, ukibaza icyo rubanda ruyigurira, ugapfukama amavi akaruha. Ukicinye na mutubu nk'uwagana ihanga, ahari wenda yavana yihaho. Mwana wa mama nkubwire birya bitemero, njye mbona ari byo bitaguhenda. Umutima ntama wawe uko wishuka. Izo nzira z'insobane zagenewe bande, kw'amahirwe ubanza atoranya. Ubushobozi n'impuhwe twahawe n'Umuremyi, mbese ntacyo bigishoboye.
kurusha undi ngufu yamwambukije iyo nyanja, umubano ugakwira mu bantu, tubibe tubagare, mwuka yo mu mpeko y'amahoro iganze, nkundira umenyere y'impanuro.